muraho muraho nshuti zanjye ndabashuhuje amazina yanjye banyita mushiki w'abantu warite ndabashuhuje mwese mwese ndabashuhuje abandi yanjye iminsi yari ibaye myinshi twarahuranye ariko ndi kubategurira ibintu byiza ndi kubategurira videwo vuba ahangaha hari indirimbo zanjye za videwo ziri kwaka umuriro rero mukomeze mugire amatsiko amazina yanjye nitwa mushiki w'abantu warite n'ibisanzwe abafana banjye bakomeje kumbwira ngo mbashyirireho akantu barambwira ngo mbasirimbire ngo barebe ko imbago yindi nayitaye ariko iyo mbago yindi ndacyayikoresha mfite imbago imwe imana ikomeje kugira neza ngiye wavuye mu kagare nkagira imbago ebyiri zikavaho none ubu ngubu nkansiganye kuri imwe rero nyine ubu ngubu ndashaka kugira ngo mbabyinire ngiye gusirimba ku ndirimbo yanjye twisanzwe iriya yitwa ngurera noneho abantu nyine bahora bambwira ngo mbahereze ndetse ngo barebe niba nshoboye guhagarara nta mbago nibyo ngiye gukora ntaho ndakomeye ndashima imana naratinze kongera kubahereza indi ndirimbo ariko ndashaka gushyira indirimbo ya videwo hanze niyo mpamvu natinze rero mwese mwese ndabakunda mukomeze mudukurikirane mukomeze mukurikirane ibihangano byanjye ni ukuri kandi dukomezanye kuzageza iherezo reka rero ncurange gatoya noneho mbere y'uko ncuranga indirimbo yanjye yitwa urera reka dusenge maze twiyegereze imana sibyo turagushimye imana yacu imana ugira neza bugacya bukira ndatuhaga icyubahiro muri aka kanya wongeye duhaye amahirwe yo kubyuka data hari benshi batabyutse hari benshi bari ahacecekerwa kandi hari benshi bari mu bitaro ako twebwe uyu munsi waturinze tubyuka neza twese turi bazima uhabwa icyubahiro reka data abari kumva n'abazankurikirana ikindi gihe twese duhana umugisha reka bose abatuzi n'abatatuzi bose data ubarindire aho bari abari mu nzira irindi ntambwe zabo abagiye mu kazi ukomeze ubahereze imbaraga mu izina ryawe Yesu Kristo amen tugiye gutamara Barakoze, barakoze mana.
Look what you're doing.
uovo e basta, guarda.